Balthazar and PDD, abasore bamwe kandi bahuje imico kabisa, imico mu kinyarwanda cyeruye kiziguye twita kurongora cyangwa se kurompeka. Uyu mugabo akaba yarariye abagore 400 harimo na muramukazi we. Gusa kuri ubu tukaba twamaze kumenya ko amakuru ahari nuko muramukazi we akimara kubona video hanze ari kurongorwa no twakwita muramu we, akaba yamufashe umwanzuro wo kwiyahura, kandi amashusho akaba yaragiye hanze agaragaza ko yamurongoye atwite. Urumva ni ibintu bitoroshye, gusa bari guperereza cyane nimba uriya mugabo nta miti yakoreshaga, bimwe by'abasarongo cyangwa se n'indi miti ku ruhande. Basarongo ni benshi mu bihugu bigiye bitandukanye, ugasanga nyine cyangwa se akorana n'amadayimoni nka bimwe bya mpano y'Imana wo mu Rwanda umwerutse gufungwa, cyangwa se akaba afite ibindi bintu nko kubanywesha ibiyobyabwenge cyangwa se kubajijisha cyangwa se kubizeza imitungo cyangwa se kubizeza imbaraga cyangwa se gushuka. Urumva hari uburyo bwinshi wasambanyamo umuntu cyangwa se wasambanyamo umukobwa. Gusa amakuru agaragaza ko uriya mugabo atari umutinganyi, yari abagore akajya bafata amavideo bimwe bya PDD nyine, kubafata amavideo kandi guhera ku munsi wa mbere agenda basambanya kugeza ku munsi wa 400. Urumva bavuga ko umunsi 40 nyine ugeze gufatwa. Ubwo umunsi wa 40 wageze muri uyu mwaka wa 2024. Balthazar akaba rero yari umusore uri handsome, nako yari umugabo uri handsome w'umupolitisiye, akaba yarakekwagaho kurya ruswa ndetse n'ibindi byaha byinshi. Baza kumufata rero muri uyu mwaka muri uku kwezi, n'ubundi nyine bamufashe basanga nta bimenyetso bimushinja kurya ruswa ndetse n'ibindi bintu bijyanye na politike by'ibyaha bya politike. Asanga nta na kimwe kimuhama, nta n'ikimenyetso gihari, basanga bakoze ubusa kumufata. Nyuma y'ibyo ngibyo rero nibwo polisi yaje gusanga amashusho y'urukozasoni cyangwa se amashusho ubundi dukunda kuyita amashusho atagira icyo yigisha, ahubwo amashusho yo kwangiza urubyiruko, kwangiza ndetse n'abantu bakuru, kuko biriya bintu byica abantu mu mutwe kandi bigatuma umuntu akora ibintu atateganyije, cyangwa se ugasanga ufashe ku ngufu, ugasanga ugeze ariyo mpamvu ujya gusanga ugasanga umusaza w'imyaka 60 afunzwe azira gusambanya umwana w'imyaka 2. Urumva biba si ibintu biba bimutunguye, ni kureba ari amashusho cyane bituma aribyo bigenda bikwica mu mutwe. Urumva rero nawe kuba Balthazar yarabasambanyije akagenda bafata amavideo, biriya bifatwa nko gukinisha umuntu filime z'urukozasoni ariko mu buryo butaziguye, mu buryo nyine atari ku bushake. Urumva nyine kubakoresha izo video, kubakinisha izo filime ariko mu buryo butazwi cyangwa se butateganyijwe hagati y'abantu babiri bumvikanye kuryama. Nta nkuru ihari irasohoka ivuga ko yafashe ku ngufu, ariko nyine igihari ni uko uyu mugabo adasanzwe, kuko kandi murabizi iyo ukwezi kwa 10 kugeze buri gihe haba ibitangaza. Muribuka kwa 10 k'umwaka ushize 2023, 2022 nibwo twagiye twumva ngo uwitwa Jay Polly aratashe. tukajya kubona mu kwezi kwa 10 tukajya kubona amavideo y'abapolitisi agiye hanze bambaye ubusa, tukajya kubona ibyamamare nka PDD yafunzwe mu kwezi kwa 10, ukajya kubona mu Rwanda uwitwa Fata ku mavuta yafunzwe mu kwezi kwa 10, Muheto Divine yafashwe agonga mu kwezi kwa 10 n'ubusinzi. Urumva ukwezi kwa 10 kuzamura ubundi gukunze kurangirana no kwa 11 ndetse no kwa 12 rimwe na rimwe. Urumva rero ku kwezi kwa 10 ni igitangaza, ariko n'uyu mugabo yaje kugaragara mu kwa 11, ariko nyine ibyo bikaza bijya guhura n'ibya PDD. Uretse ko PDD we ibirenzeho ari ubutinganyi ndetse no gukoresha amafaranga ndetse no kwizeza umuntu imitungo runaka ukamuzamura ukoresheje ibyangibyo. Muri buka PDD havuzweho, hari bitaravuzweho rumwe mu bijyanye no gusambanya abastari nyafurika kugira ngo babashe kubona Grammy Award. Urugero nabaha ni nk'uwitwa Burna Boy.
Burna Boy yatsindiye iki gihembo nyuma yo kumarana iminsi 3 na P Diddy mu nzu no kumukoreraho ubufindo. Hakaza uwitwa Diamond Platnumz, we n'amavideo yagiye ajya hanze agenda acumbagira kabisa, ubona ko imitsi yo mu kibuno bayiciye. Hakaza uwitwa Davido, uretse ko Davido yaje guhamagarwa n'uwitwa Burna Boy, ariko akaba yaramaze kumenya inkuru y'uwitwa P Diddy ibintu akorera abasitari kugira ngo babone inzo bihembo. Akaza kuvuga ati ntago nge naboneka, nge ntago ibigenzo wayinkoreraho. Urumva mbese uku kwezi reka dutegereze, wasanga wenda hazazaho n'ibindi bimenyetso bigiye bitandukanye bijyanye n'iyi nkuru ya Balthazar. Ciao ciao, dukomeze mukande subscribe, like, share and comment. Ciao ciao.